Yes, ni half time rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu ni umukinnyi wa volleyball akina mu ikipe ya UTB. Ni ikipe itamaze igihe kinini ariko ikipe imaze kubona umusaruro ukomeye cyane. Yitwa Sibomana Jean Paul. Ubwo wenda aratubwira niba twibeshye cyangwa se niba wenda hari irindi zina bamwita kugira ngo dukomeze n'ikiganiro cyacu mu buryo twagiteguyemo. Reka twakire Sibo. Urakoze cyane. Amazina yanjye ni nk'uko wayavuze, ni Sibomana Jean Paul. Irindi zina abantu benshi bamenyereyeho ni Mutokambali. Nkaba nk'uko wabivuze ndi umukinnyi wa ekipe ya UTB Volleyball. Ku mwanya nkina nkaba nkina ku mwanya w'ubupaseri. Murakoze. Aho kazina ka Mutokambali kavuye. Akazina ka Mutokambali ni amateka cyane, byaturutse ku babyeyi. Ndi Mutokambali n'ubundi tuba twaravuye kure, niyo mpamvu kenshi banyita Mutokambali. Nyine duheye amateka y'ako kazina nyine kavuye kugira ngo twe Mutokambali. Murakoze. Bisubiye urebye mama mbyara, byaramugoye cyane. Inda yanjye ntago yari mumereye neza, ntago byari byoroshye. Yahura n'abantu bakamubwira ati iyo nda izavamo, abandi bakamubwira ati umwana nadapfa uzapfa. Biva aho ngaho hahita hazaho izina Sibomana, nyuma yaho bahita banyita na Mutokambali kubera mba naravuye kure. Situasiyo niyo yatumye bakwita Mutokambali. Hanyuma ni izina wowe wishimira bari ku isi uritaba cyangwa uri nka babandi wenda usanga afite izina ariko bari mwita Gaserera? Abenshi bari ubu ngubu, abenshi ntago barizi cyane, gusa amazina yose ndayemera cyane. Uwanyita Mutokambali, uwanyita Sibomana, yose n'ayanjye ndayemera. Hanyuma tukwe tukubona muri volley mu ikipe ya UTB. Wavuje muri UTB uva hehe? Donc tunyuremo muri make urugendo rwawe muri volley. Urugendo rwanjye muri volley, ubundi natangiye gufata umwanzuro wo kujya muri volley niga mu wa gatandatu secondaire. Muri secondaire urabizi abantu baba bakina imikino myinshi, nisangaga muri basket, nisanga muri volley. Ariko rimwe hari umwarimu wanyigishaga muri secondaire, arambwira ati njye ndakubona nk'umukinnyi w'ahazaza, atariko ibyiza numva wafata umukino umwe. Ku bwanjye nyine nararebaga nkareba ese volley na basket nshobora gufata uwuhe mukino. Rimwe ndi mu wa gatandatu nibwo habaye selection 2013, habaye selection z'abatarengeje imyaka 17, nanjye baranselectinga. Naho ngaho urugendo rwanjye rwatangiye na volley, baranselectinze ndaza mu bakinnyi 12. Abakinnyi bitabiriye igikombe cy'isi cy'abatarengeje imyaka 17 cyabereye Mexique, bakitabiriye. Urebye naho ngaho nahise mfata umwanzuro, nahise mbona ko umukino wanjye ari volley, ari byo bintu byavamo. Winjiramo gutyo ubwo nuvuga ngo umaze kwinjira muri iyo under 17 muvuyeyo byagenze gute? Wahise usubira muri gahunda zo kwiga no gukina wenda ku bigo cyangwa wabonye ikipe iri professionnel? Tuvayo urumva nari nkiri mutoya, nari ndi muri seconde, naraje nari ngeze mu wa gatandatu nkurikirana amasomo. Amasomo arangiye nibwo nahise ntangira gukina, nari ntarakinira ikipe n'imwe yo muri division ya mbere. Ubwo ngubwo tuvuye rero nibwo narangije ndangije kwiga, njya mu ikipe ya Kirehe gukora test. Ikipe ya Kirehe ndumva aribwo yari ikiza. Urumva nibwo nagiyemo turakora baraduselectinga, ariko ibyo bampaye sinemeranya nabo. Nibwo muri icyo gihe hari ikipe ya high school yari imazemo, Rusumo High School yari imazemo igihe, nibwo bahise bampa. Urumva nari nkirangiza seconde bahita bampa akazi ko gukora muri library yabo nkanabakinira. Naho ngaho nahereye turakina, umwaka urangiye wa sezo ya mbere
nibwo nahise nerekeza muri IPRC South njya kwigayo nabwo arivori tujyanye twagiyeyo dukora test hamwe n'abakinnyi twiganaga tugezeyo rero dukora test irarangira baraduselectinga batubwira ibisabwa nk'umunyeshuri urebye njyewe vore ahantu yanyoheye ahantu nayitangiriye neza cyane ni muri IPRC South. Muri kirehe bitakunze ni iki wenda mutumvikanyeho kirehe yo ntago biba byoroshye gusa kirehe twaravuganye n'ubwa mbere urumva nari nkiri umwana n'ubwa mbere nari ngiye gukina muri divizio ya mbere baramproposa bambwira ibyo bazajya bampa tari kuvamo neza sinzi niba gusa nabivuze kuko ni namateka barandikirise bandikirita barambwira ngo bazajya bampa 5,000 oya bya buri match ni naga prime bazajya bampereza 5,000 na tike izajya insubiza ikibungi ngoma urumva nari buzagenza nkaza mu myitozo bari badushakiye ahantu twazajya tuba ariko match yarangira bakama 5,000 n'2,000 bya tike binsubiza ingoma hari igihe byageze numva birabishye birambihiye ubwo ntabwo wigeze uhura n'ikibazo cyo ngo ukabona amahirwe n'abantu yikunze ukabona umukino ewana nta mahirwe ufitemo ubwo ntabwo byaje kubayo akenshi rimwe nari nzaga muri IPRC mu gatatu bahamagara ekipe nasiyonali nyizamo mfite n'amahirwe cyane n'ubundi na 17 urumva nasiyonali hacaho umwaka hagacaho undi mfite amahirwe 100 navuga nka 90% kuko urumva nari umwana muto uri kuzamuka umutoza wa nasiyonali mbona nta kibazo yes Paul Bitok icyo gihe rero haza kuba akantu kubera navuye ku ishuri ntasabye uruhushya naje gukina GMT mpita nkoremerezaho imyitozo ya nasiyonali icyo gihe rero nibwo umuyobozi wanjye muri IPRC Dr Bernabe nibwo yabonye ko ntagiye nsabye uruhushya ngomba kubimumenyesha biba ngombwa rero ko antumaho ndi mu myitozo ya nasiyonali Bitoke nawe buriya Paul Bitoke ikintu tumuziho ni umuntu wubaha ishuri cyane yashyira ishuri imbere icyo gihe yarambwiye ati nta kundi rero buriya ibingibi ni ibintu bihoraho ntago wazagirana ikibazo n'umuyobozi wawe mugirane ikibazo ari ukwigisha ati nkuzane muri ibi bintu kandi ku kigo ufite ikibazo muri icyo gihe nibwo nahise nsubira muri IPRC imyitozo itarangiye bari hafi no guselectinga ariko iyo mbirebye gusa ikintu kidutera imbaraga nuko buri umuntu agenda yibonera rero nta muntu wayivuga nabi kuko byonyine niyo ubonye n'ikintu kiguca intege ntibibura ariko ubanza ukareba n'ikintu vore imaze kukugezaho ahubwo ugakomeza ugakora imyitozo Kwizera Pierre Machar we ngize ikintu muvugaho cyane icya mbere cyo ni umuvandimwe wanjye mukurikira bwa gatanu hanyuma ikindi kintu ushobora kumuvugaho Machar yabaye nk'umuntu ukinguye umuryango yabaye nk'umuntu udukinguye umuryango navuga ko ari nko muri ngoma yose igihe umuntu yumvaga muri umuntu wa Machar agahita avuga ati uyu nawe ashobora kuvamo umukinnyi nka Machar bigatuma rero nawe ashyiramo imbaraga zo kugira ngo akwigishe byinshi aguteze imbere Machar ku bwanjye nge ndamwuba kandi ibyo twagiye tugeraho muri byose yagiye abigeramo uruhare ukunda ubuzima bworoheje ntabwo akomeza ibintu nta stress n'inshuti uzagenda uzumva hari ahantu nigeze kujya
nicaye ndi kumwe n'abashuti banjye haza umuntu turi kuvuga utuntu twa vore avuga ati ba mashari murabazi ibigayi ni ibintu nk'ibyo sinzi wahise amubwira ati uyu ni murumuna we ati ni murumuna we ati baguha agafanta nkeka ko levo yanjye yose nazamuye nkikesha Charire kuko Charire niwe wagiye antoza ibintu by'imipasirize ageraho ankorera n'ikintu urabona hari ikintu kiba kimeze nka panier akakinshyira inyuma kugira ngo njye pasi imipira nyishyiramo neza kugira ngo precise ize neza niwe wazamuye urwego yagiye anyihanganira urumva tuba turi mu maraso yo kumva ko tuzi ibintu ariko akagenda anyihanganira nkusora rero ku bwanjye umutoza mbona wamfashije cyane ni Charire muri PRS ibindi ni bisanzwe nyine kuza mu makipe uzumenyera umenya abakinnyi bo mutari musanganwe na ubundi njye mbikesha Charire mu bakinnyi mwakinanye wenda uri umupasiri abenshi mu gupasa hari hazamo technique nyinshi ukabona wenda umuntu agiye gupasa imbere ugahita yipasa inyuma nuhe mukinnyi mwakoranye wenda kuvuga ati uyu munsi tugomba gukora amanota menshi wenda mukinnyi kuvuga ngo uyu nguni twahuje cyane niwe nahaye imipira tugahuza wenda ntavuga ngo umpaye nabi uko umuhaye kose akaba yawutsinda ni nkuwe abakinnyi mvuze muri IPRC hari umufixe bita Freddy no mu Burundi akina ku mwanya hagati iyo nabaga ndi kumwe nawe nta muntu wakoraga ku mupira rimwe twigeze no gukina match na Gisagara ahura bageze tugeze muri Seoul bamuhuza na Mashari muri Raka njyewe rero nkabaza nkagira ikibazo urumva umupaseri ura ni umwanya ugoye cyane nkareba nkavuga ati se ndawushyira hagati ari igitego cya nyuma ndawushyira hagati Mashari ashobora kumutanga niwe waje arambwira ati mbabarire mpereze iyi baro yari igitego cya nyuma ndawumuha ankorera igitego ebana kuva uwo munsi Freri naramwizeraga cyane niwe mukinnyi wo hagati wankiniye neza hanyuma tugiye inyuma njyewe ku bwanjye nemera umukinnyi Tyson Tyson dukinana muri UTB ni umukinnyi mwiza utagira ibintu byinshi byo kuvuga ngo pasi ngo ziri ngo ni ngufi ariko Tyson umukinnyi mwiza pe ku bwanjye mba numva ariwe mukinnyi nshobora gukinana nawe muri light muri championa nkumva ndi safe hanyuma kuri left nigeze gukinana nge nake umukinnyi bita akumuntu kafa Patrick umukinnyi mwiza cyane Kavaro niwe mu left ngewe nemera unyinira neza kuko twakinanyeho ahari abandi wenda bafite uko bamubona ariko ngewe mpamya ko Kavaro ariwe mu left dufite mwiza cyane unyinira neza wa mupasa muri wenda ishaka ko yari match amikari cyangwa se muri gukina nka match za gishuti waba waragize amahirwe ko mwakorana muri match ku bwanjye buriya unyibukije ibintu byinshi ku bwanjye rimwe hari igihe nasengaga nkavuga ati mana uzamfashe nzakinire muri Petit Stade harimo abafana ikindi nkavuga ati uzamfashe basi nkinane na Marshall mu ikipe imwe kuganje nyene twakinanye rimwe baduhamagaye muri national ariko yari yaragize ikibazo cy'akaboko kimvune ntago atari gukora neza ariko twarakinanyeho hanyuma oya ni byasagara imyitozo bari kuri ruhande n'abandi bari kuri turakinana nyine mu ikipe imwe ariko numva nubwo tutakinanye mu ikipe ya sezo ariko twakinanyeho hanyuma muri uku gukina hari igihe ugenda uhura n'amasomo menshi ukavuga ati ikintu cyarangishije wenda nk'isomo maze gukura muri volleyball ry'ubuzima ukavuga ati hari ibintu nakuye muri volley bifasha no mu buzima bwo hanze
vore ikintu cy'ambere imfasha na yamfashije kubona inshuti nakuyemo inshuti nyinshi ikindi kintu vore yanyubakiye n'ubuzima kuko ntago mbaye ubuzima wenda ubuzima bwiza iyo rero icyo nabwira n'abana batoya abari bakeneye gukina vore buri icya mbere ni ugukunda ikintu ugakora cyane warangiza ukagira n'intego mu buzima kuko vore kera abantu babonaga nta kintu kirimo abenshi bayikina biraho byo gusabana ariko ubu ngubu vore iruba ku buzima bwa benshi kandi hari n'abakinnyi bakuru banjye bari imbere mubona ko hari ikintu bagezeho kubera vore kubwanjye rero vore nibyo bintu navuga yanyigishije kandi nangezaho hanyuma wenda hari ikintu ntasobanukiwe kuba UTB yaragukuye muri IPRC ikakuzana ikanaguha n'akazi ese dusobanura ukuntu bigenda kugira umuntu bamuhereka iritema asinya amasezerano yo gukina bamwongere n'akazi donc dusobanura ukuntu muri ino mikino cyane cyane y'intoki ukuntu bigenda gute ubundi murakoze cyane kubijyanye na kontra nagiye ngirana na UTB bwa mbere nzamva muri IPRC y'amajyepfo naraje dusinyana kontra y'akazi nyuma yaho urumva ntangiye akazi nibwo twasinyanye na kontra y'ikipe kontra y'ikipe urumva habarimo recrutement dusinyanye umwaka umwe urangiye nibwo twahise twongera dusinyana andi masezerano y'imyaka ibiri urumva harangiye umwe uyu nawo twari turimo wajemo kino kirezo cya corona niwo nawo wanyuma wanjye na UTB kuvuga niba amasezerano yo gukina arangirana n'akazi cyangwa akazi karakomeza ubundi yarangiye aya mbere nari nasinye yararangiraga gusa ukabona baguhaye andi masezerano y'ikipe ariko akazi ko urumva nari narasinye ni kontra nyine permanent contract y'akazi akugurumva ntago ushobora gukora muri kampani runaka ifite ikipe ngo ujye gukinira indi ku ruhande gusa hazaho ubundi bwumvikane bw'andi masezerano ariko ubu ngubu urumva nari narasinye ibiri imyaka ibiri irashize mbese iyi niyo yari sezo yanjye na UTB nanahinduye n'akazi nari nabibabwiye ubu ngubu wenda hazabaho nakoraga muri ICT muri UTB n'ubu ngubu ibintu nkora muri BK nabo nabyo ni ibijyanye nabyo mu byo nakoraga muri UTB hanyuma ubwo bivuze ko ubu ngubu wasoje amasezerano yararangiye muri UTB amasezerano yanjye na UTB barimo ararangira ubwo bizaterwa n'ibyo tuzongera wenda tukaganira nibabona ndi umukinnyi bakeneye cyaba wabafasha gusa n'indi kipe izanyifuza ibona ko hari icyo nshobora kuyifasha nkaganira nayo tukemeranya ibyo mbasaba n'ibyo bansaba nayo nazayisinyira ariko ubu ngubu amasezerano yanjye na UTB arimo ararangira hanyuma twagiye twumva abakinnyi bo muri UTB bashakwa na Gisagara barimo ba Tyzoni ba Fredi donc iyo urangije amasezerano rw'icya amakipe abaguhamagara ari menshi tubize umupira w'amaguru usanga byacitse we nk'umuntu urangije amasezerano nta makipe aratangira kukubwira atari ko bimeze bite yaramvugishije arahari ariko ni ibanga biba bikiri ibanga iyo ibintu bitaracamo biba bikiri ibanga ariko arahari yamvugishije akenshi hari umukinnyi urangiza amasezerano akavuga ati nta yandi nzongera wowe UTB iramutse ikwegereye mwakomezanya cyangwa it's over nk'uko nakubwiye buriya icya mbere ni ibiganiro iyo uganiriye n'abakoresha bawe muraganira mukemezanya ibyo ubagomba n'ibyo nabo bakugomba iyo rero byumvikanye neza
Je nta kibazo mfite cyo kongera amasezerano muri UTB turamutse tuganire neza. Murakoze. Iyi ni badge nari nakorewe turi Mexique. Murayibona ni 2013 aha twari muri Mexique. Aha ngaha ni ya 2019 KVB Zone 5 yabibuka yabereye mu Rwanda muri Petit Stade. Hanyuma uyu mudari babona hano wa KVC International Volleyball ni yabereye Uganda 2018 murabibona hano. Uri kumwe nande na YouTube? Aha ni YouTube twari turi kumwe. W'umwanya wa kangahe? W'umwanya wa gatatu. Hanyuma uyu ni wa 2013 twabonye muri GMT. Icyo gihe twari twajemo turi under 17 twa ni umwanya wa gatatu nawe. Hanyuma n'uyu nguyu ni uwo twabonye muri Feyasa 2016. Ubwo wakiniraga Rusumo? 2016 nakiniraga iyo bita Papeni, nayo niyo muri Rusumo. Papeni. Twari kumwe na ba Tayizoni na ba Roberi. Hanyuma aha uyu nawo ni uwo kwibuka GMT 2019. Nari ndi kumwe na UTB. Hanyuma uyu nawo ni uwa Zone 5 2019 yabereye kuri Stade. Hanyuma uyu nawo ni uwa Zone 5 ya 2018. Hanyuma uyu mudari nawo ni uwo muri GMT 2018 nawo nta kintu cyanditse icyo gihe baduhaye imidari. Uyu nguyu nawo ni uwa Feyasa, ntago iki gihe bari batarawandikaho 2015. Nari ndi kumwe na Lisedo Nyanza. Hanyuma izindi zisigaye ni amabaji aya ni aya Feyasa twagiye tubona. Izi ni baji zose. Ubu ni wowe mbonye? Nari ndi mutoya. Ubu ngubu ntabwo utwawe. Iyindi ni iya Univerisite. Imwe n'abandi bose. Hanyuma ubwo bivuze ko n'ubundi gahunda y'imidari uyikomeje? Gahunda y'imidari irakomeje kuko turacyakina n'ubundi, kandi uko dukina niko tugenda tubona imidari, niko tugenda tubona n'ibindi. N'udukombe tuzaza. Igisigaye ni igikombe. Igisigaye ni igikombe kandi nabyo byinshi muri UTB barabitwara. Mu bikombe byo UTB twagiye dutwara bibiri muri ikipe kampani keretse ibikombe ku giti cyabisigaye. Hanyuma ku kijyanye na kariyeri, mukuru wawe yabaye umutoza Marshal gutoza Gisagara, ikipe ikomeye mu gihugu, ikipe iri no kwibuka, ikipe muhora muhanganye kimwe na za Rege, ntabwo wenda ushobora kuba muganira ahubwo yatari ko waje ukankinira. Yabimbwiyeho ariko nta akenshi ntago bishoboka kuko ubu ngubu nubwo ndi gukinira UTB ntago nkikoramo. Nahinduye akazi nsigaye nkorera muri BK. Urumva ukuntu bimeze ubu ngubu, ni ugukina amakipe ari muri Kigali gusa. Ariko ari igishoboka nshobora kubona umwanya cyangwa nkimurwa nkajya nk'iButare gukorerayo, numva namukinira. Ariko ubu ngubu situation ndimo ntago inyemerera gukinira indi kipe itari muri Kigali. Bose nka Gisagara bavuze bati dukeneye umupaseri kandi si we yabidufashamo, bakavuga bati aguma i Kigali tuzajya tumubona ayitorezayo tujye tumukinira kuri match kuko nyinshi bazikina muri weekend.
ntabwo byavamo bakavuga tuje gukora kazi kawe itoze mu giti cyawe bakoreza imyitozo n'iki ariko match kuri match akenshi buri byose biva mu biganiro ikipe ushobora kuganira nayo niyo buri mu kazi twa dufite iminsi yakonje bazajya ufata n'umunsi wakonje ukavuga ati kwa gatanu reka njye ngenda nkorane nabo mu myitozo wa mu gitondo gusa ni ibintu biba bigoye ariko gusa cyambere ni ukuganira abantu bakumva inyungu zawe nabo ukumva izabo mukageraho muhorira mugakora akazi hanyuma nawe uri gukina kuko batubwiye ko nyine mugenda mukurikira amashari inzira aciyemo nabo bumva ufite esprit yo kuzaba umutoza wa vole cyangwa ubuzibera umuntu ukora ibice bisigaba ushobora gukora akazi ukanatoza ni ibintu bishoboka cyane twagiye tubirebera ku batoza ba Masumbuko muramuzi akora no muri banke nawe muri Beka twagiye tubibareberaho kandi barabishoboraga nge numva bitewe n'urukundo vore ndayikunda kandi abenshi bakunda kuvuga ngo vore buriya ni nk'uburozi iyo wayigiyemo kwivamo biragorana cyane ariko gusa tuzabireba buriya mu minsi iri imbere gusa Imana nikomeza kudutiza gihe cyo kubaho tuzabireba cyane wanabikora iburi y'ibintu bikunda wabikora cyane akenshi iyo uganira n'abakinnyi mu mikino itandukanye ukuyemo vole na basket cyane cyane abantu bakina ino mikino y'abantu benshi ubwo ni za rugby ni za football bumva nyine batemera ko wenda uwo mukino hari ikintu wabafashije ni bake nyine bakunda kubyemera ariko wenda namahirwe ko muri vole mubyemera hanyuma dukorere nk'ikipe y'abantu batandatu nawe uguraza kuburimo ugurakora selection y'abantu mwakinanye uvuge ati ikipe turi kumwe na muntu waducika abantu batandatu urabona dukorera ikipe kuko vore nyine ni lineup bari batandatu hanyuma none utubwire ati ikipe uselecting ikipe we nawe urimo ukuri ni kapiteni wawe hanyuma utubwire ati ikipe ni muri sezo yo mu Rwanda yose abakinnyi bose mwagiye mukina abo gusa twakinanye nta kuvuga ngo abo tutakinanye simbashyiremo kugeza ubu ngo abo twakinanye reka ngerageze inyuma nyine n'ibisanzwe ni Tyson hanyuma kuri left urumva naba left babiri kuri left nafata akumuntu kavaro ndi mu left akumuntu kavaro birimo bigiye bigoranya ukuntu ariko reka mbe mfashe kavaro wenyine hanyuma libero nafata Jire sinzi niba umuzi mu libero wagiye muri Gisagara hanyuma left yindi nafata mu left bita pasifike ukina muri aperi ubwo ni kavaro na pasi inyuma tayizoni hagati nashyiramo Madisoni hanyuma ndumva sigaje undi mukinyo hagati ubwo wenda ninjye ndimo hanyuma sigaje undi mu fixer umwe ni Muyuko Freire umutoza w'ikipe ya umutoza arangoye cyane gusa fata babiri abatoza babiri bayitoza kugira bikoroye abatoza babiri fate babiri vuga ati abangaba abatarantuje abagutoje abantuje mu bantuje njyewe numva nafata
aya Charire buriya Charire nubwo yantoje muri IPRC ni ikipe yari iri hamwe urumva yari ari kumwe nayo ariko yingi nagiye nshyiramo abantu benshi batandukanye isaba Fidèle yangiye nashyiramo Fidèle ubwo we umwungiriza we niwe yamwishakira ariko ngiye iyo kipe nayiha Fidèle hanyuma muri ino minsi muri YouTube itwabaraga tukabonamo abakinnyi benshi benshi ba nyine bamaze igihe bakina bafite experience iri hejuru tubwire nyine uko wamanaginze kubabamo ntibigucine ajye kuvuga ngo wenda mutoza najya guselectinga wenda arampa iminota mike ndaza gukina iminota mike donc kuko ari abakinnyi benshi usanga afite imana ariko kubera ahuye n'abakinnyi bamuruta mu myaka banamurusha wenda experience mu kibuga wenda bikamuca intege bigatuma adakora cyane nyaka avuga ati sinu mundi ndakorera iki ko nundi nazakina tubwire nyine ibanga nyine ukoresha kugira ngo ubabemo hari match nyinshi ujye ukina ukabafasha donc kwagora witeguye niki nyine kigufasha gora witeguye kuburyo bagukira muri match umunsi tukavuga ati si uyu munsi yabafashije kandi wenda hari izindi match wenda batamukinisha iminota myinshi ya icyambere yewe kubwanje kuntu nteye ndumukinyi udacika intege akenshi kugira ngo umukinyi adacika intege bituruka ku mutoza umutoza yewe Nyirimana Fidèle umutoza mwiza cyane kandi nemera ikindi indi karite buriya afite ya mbere afite karite yo kudatuma umukinyi acike umukinyi abona niba wakoze ugakora cyane ukanabimwereka mu myitozo Fidèle ni umuntu nzi ufata risk aragufata akagushyira hariya niba wari umukinyi ubanzamo hakaza undi musimbura wawe mu myitozo akagaragaza ko ari hejuru aragukinisha hanyuma muri ino myaka ibiri nibishize ugafata umwe n'igice ikipe yaregagi bagora cyane bagora cyane kandi kenshi ugasanga mwebwe mufite abakinnyi benshi mu kipe y'igihugu ejo ugasanga mu murakinnyi yarabatsinze no muri memoria Kayumba yarabatsinze donc kubera ukuntu muhora nyine mubirindurana mujya hasi bajya hejuru mujya hejuru gutyo akenshi buriya abafana cyangwa abakunzi ba vole hari igihe bashobora kureba ikipe ifite amazina akomeye ariko bakibagirwa kureba buriya adversaire nubwo natwe tuba dukomeye na rege ibikomeye rero urushije undi kwitegura neza aramutsinda icyo navuga si ukuvuga ngo YouTube nubwo tuba dufite amazina kuko hari igihe ureba YouTube iri hari ikipe yose iri mu myitozo ukavuga ati iyi kipe nabaye kuko urareba abakinnyi babanje mu kibuga wareba abandi bakinnyi bari hanze ukabona ni ikipe ebyiri zikomeye cyane kuko ni twebwe iyindi karite dufite mu ikipe yacu ikintu Fidèle yubaka ni umukinnyi usimbuye undi azana wari mwiza rero icyo nababwira cyo na n'indi kipe bikomeye cyane gusa iyo indi rushije kwitegura neza indi irayitsinda hanyuma dusoza gira ubutumwa ugenera abakunzi ba vole unatubwire uko ubona kuba wenda twabaje gusanga iburasirazuba ba vole benshi ariko si ubaho ikipe nta kipe yabikomeye ubona wenda igihe kitageze kugira ngo iburasirazuba habe ikipe noneho nayo ikomeye cyangwa se ikipe ihatana kurusha ubwo urabanza utubwire iki kintu niba ubona kidakwiriye niba utubwire n'ubutumwa wagenera abakunzi ba vole iburasirazuba hagiye haba ikipe ikomeye nka Unique na Tech yari ikomeye cyane kandi wabonaga ariho vole iri kuko Inateke niyo yatwaraga ibikombe byose ariko igenda icika intege kubera abayobozi bamwe principal wabo yaje kwitaba Imana urabizi biheraho ngaho rero Inateke igenda isubira hasi igera irashira ariko njye numva nk'ikipe ya Kirehe bagashyiramo imbaraga akenshi bakita gukoresha bari abana b'iburasirazuba bagahiraho ngaho bazamura abakinnyi kandi Kirehe ni ikipe nziza kandi yabikora neza cyane hanyuma muri Ngoma ho sinzi muri Ngoma hari na IPRC kandi IPRC nayo ikintu iri kubaka
iri kubaka ikintu IPS y'amajyepfo yari ifite iri kugenda ikinisha abana kandi bari hamwe ni ikintu cyiza kigaragaza ko Misiri imbere hari abana bazagenda bazamukirayo hanyuma ikindi njyewe nakwisabira federation nuko hari ikintu kera bakoraga bakajya mu ntara zose bari kugenda bashakishayo impano amatara numva njyewe bakongera icyo kintu bakagikora kuko ni ikintu ubona cyagiye kizamura abana ugasanga hari abana batazwi ariko kubera bigererayo ukabona baragenda babazamura je numva icyo kintu bakongera bakagikora hari ikintu wenda ushobora ko twaganiriye umva tutakubashije wenda watubwira ati ikintu mwakibajije ubwo kitubwira biragoye ubungubu njye ndumva byose ibyinshi wabimbajije nk'akantu se wiyizeho wenda twe tutazi ushobora kugira nko muri lokali wenda kagakurya tutazi nimbwa njyewe buriya nka bagenzi banjye wenda niba kenshi bapfa nko kubimenya cyane ariko nta biba bidasanzwe cyane ese buriya namwe muri lokali kubera ko tuzi ngo volley basket ni imikino y'abantu bize nyine kandi tuzi ngo abantu ngo bize ubusanga nyine bifunga nyine nta muntu ushaka ibintu bya rwose namwe mugira abantu babasetsa nko muri lokali muri kwitegura ngo harimo blague nyinshi muri ETB wa muntu ushaka kubasetsa adutera hari numukinyi mukuru ari Madison Madison rwose aradusetsa cyane turi muri lokale twa turi kuri lunch aradusetsa cyane Madison hanyuma undi muntu ushobora gusetsa kanikaruma ni umuntu bita dada dada yabasetsa ariko akongeye akaba na calme cyane buriya se nka nagiye ngo njye avuga Olivier ni umwana mwiza araganira ariko utamwegereye ntago wamenya ko aganira ariko aba yicecekeye ariko iyo umwegereye mukaganira muraganira neza cyane kibase ni Olivier ariko araganira nawe Tyson nawe ntabwo akunda kuvuga cyane ni silence killer kabisa ariko kuri match mwize uko nyine barorimizi Tyson ameze neza ni bikorwa birigaragaza mwarabibonye munashobora gukora ibitego nka 15 kuma kuri block y'abantu gisagara y'abantu nka batatu bare bamusumba cyane ariko Tyson ni umurayiti mwiza wa mbere si uri murakoze cyane.